Mama. Si umuntu buriya cye ku bantu nta nareba abantu babwiye ngo salamu. Ariko narumva ariko abahungu b'iki gihe nta nubwo ntago bita ngo bariho baravuga ibiki, nta nubwo bareba n'abantu babwira ngo arebe n'umuntu bari kuri bazima. Ayo byancanze maze nkureba ababwira nkatwe ndakabwiye nk'abana bari mu rugero rubi. Wese umwe nkabura ntagutereka umva ariko nkubwire niyo yaba ari kugendera mu ndege nkamubona asakuriye ntago yakira rwose. Noho naguze iki? Nta mwaramutse namuha cyangwa ngo ubona nsuyaza no mugabo ati mu amazi ntayamuha amaze gutengera. Umuhungu mwiza, umuhungu ugaragara neza, umuhungu uzi kwambara akifunga, umuhungu mana yanjye nanjye niba bakavuga ati kabisa nanjye nkabona ko agaragara. Uziko numva duhuje we. Abantu nka barabaza bacecetse ibyo nta kintu kimwe twavuga. Uzi noneho uriya njyewe mujyanye nko mu rugo papa yamunyotera mu maso. Ese banyiravuga ko twavuga umva adafashe icyuma akamunemera mu maso ari kumvira ntabwo nzi ko namukira. No araka kwa kundi umuntu ashobora kuza nk'iwanyu agakomanga akaba ujya kumwirebera nongera yadufatanya none. Ntabwo mbizi wowe uravuga ibyawe buriya nkugejeje nko mu rugo nawe ibyo byonyine nkujyanye nabi umva papa barabivuga gute? No ntabwo uzi papa. Papa ntabwo arusha papa uburakari. Okay, nta kibazo nyine ubwo nta kibazo ubwo menya n'ibyo n'uwo ukunda n'uwo wanga uko aba ameze nabi tubasha kwigira ku buryo byose nyine tumenyana. Nyine ngewe gusanga ntabwo ko n'umuntu mwiza kuri ntateretswe n'umuhungu ufite ku ifaranga cyangwa wenda tuvuge ese umuntu nkuriya umubwiye ngo dukundane yagusohokana akaguha iki? Cyangwa wowe ni wowe wabona wenda yagera akagura nka fanta 300 yayibona ntabwo yayibona. Ngo adapfa n'agasogi akaba atari umukatolika ngo nta hantu namujyana nta hantu namutungutsa ngo banamwemere ibyo bintu nawe bibaye. Umva papa yaranyumije niba azi ko azajya kunshakira wowe ariko umva mbaze kubwira icyakora nanjye narabikunze udasenga mu bakatolika cyangwa utayifana bitewe n'ukuntu nyifana cyangwa ngiye nyikunda nta kintu na kimwe wazi. Ega birumvikana so cyangwa ibyo papa bavuga si cyangwa abakobwa ni beza cyane cyane kariya k'inzobe tipe utambara neza umwana w'umukire kuko uburyo ki papa wanjye ari amafaranga umushoramari acuruza imodoka afite n'amayikipe umuherwe byacitse umucecana n'ibi bikarito byamenaguritse sawa makasa ahantu ahishe imyenda ye ndahaza ndagenda nyamwibe nawe mfatana ndirengagiza kugira ngo utamubona. Ni nabyo nanjye ndareba nkabona ko nibyo abashakira ibintu ariko ibyo bintu nabyo nanjye mbarumva aribyo nakurikiza nyine nanjye niko mbyumva ariko umva ataje yifunze ngo mubone ko agaragara neza nta kintu kimwe yazambwira. Makuru yambaye neza se wanyine ntibisanzwe iwacu si nta gusa nyine twihitiraga ko tubabonye tukifuza kuramukanya yo nyine mpindukiye kuko nyine hano haba hari abana bari hasi cyane gusa nyine mpindukiye mbona ni umuntu urenze niyo mpamvu rero nanjye mpise mva kuri fone. Muri aka gace k'iwanyu nyine nanjye simenyereye mba naje ndi kugenda nigendera ukuntu none twebwe iwacu ni i Kigali ntabwo ari inaha. Gusa biragaragara nyine biragusa ntabwo usa nk'abantu b'aha ngaha gusa abana ba hano baba bari hasi cyane. Gusa nyine nawe inaha nubwo ufite product uratandukanye n'abandi b'inaha b'ingegera bose nabonye. Reka gusa nyine mujye mubona nta niyo mpamvu nifuje kuba namenyana nawe. Ni byiza. Ahubwo si iwanyu inaha mubayeho muti? Shani neza nta kintu bitwaye wenda hari igihe uba uri mu cyaro ariko nyine umurenze nta kibazo. Ntacyo bitwaye biragaragara murasa neza. Gusa nyine natwe iwacu tuba Kigali. Suri mu ntoki inaha mujya muri football. Umva turayireba cyane ahubwo se wofaniye muri yazamu Rwanda yacu ubundi bitewe nuko urumva se ari indi kipe nafana ngomba gufana Gasogi United ya. Ibyo bintu ndabikunda cyane buriya nimba hari ikipe niyo ya mbere mfana buriya nabyize. Nimba uyifana rero urumva ko ubuzi. Cyane umukristo wa Kiliziya Gatolika. Mana yanjye ahubwo wagira ngo ni wowe narotaga buriya mu nzozi zanjye ni nkawe wari urimo. Gusa nyine ni byiza cyane. Ubundi ahubwo ndumva atari n'ubwa mbere umbonye. Nimba ujya ureba izo match ushobora kuba ujya umbona no kuri stade. Kuko njye mba ndi umwe mu bantu. Nanjye ndakurebye nyoberwa ahantu nkuzi, ariko nyine gusa nigeze kubonaho ari nk'ifoto, ariko nyine yihuta sinabyitaho kubireba, kuko abantu nk'abo ngabo ntabwo twabatekereza ko natwe batugeraho. Ubundi abantu b'abakire nkatwe dukunze kuba twibereye, tuba turi muri VIP imbere muri tribune, no dukunze kuba twicariye. Ndumva wakundana nawe wamugeza ahantu kure buriya nubwo mba ndi mu cyaro, ariko ntabwo ndagera ahantu bita i Kigali. Ahubwo wihuse mu magambo, ari ikintu nari narakubwiye. Nta kibazo. Mba nicaye aho ngaho muri VIP nyine, ariko cyangwa mwicaye gutyo gusa. Papa ni Kenisi, urumva yuko kumenyana nanjye ni ibintu by'agaciro cyane, niyo Gasogi yacu United tuzajya uyifana byiteka. Sha umva ndumva ari iby'agaciro, kuko na papa wawe ndumva akomeye, ego ko ndumva mwatugeza. Turakize twebwe, ubundi ibintu by'amafaranga mu rugo ni ibintu baturoze tu. Amafaranga turafite buri kimwe cyose, ari igihe ubona amafaranga noneho ukabona nta n'ikintu kiyashakaho. Gusa nyine biragusa, niyo watambukaga rwose umuntu atari we anabyumva yabibona rwose kabisa pe, biragaragara. Ruka Ruka papa yarakuntumye ngo kumutwaza igihugu mu gishanga. Ibi ni ibiki numvishe? Ruriya ruhungu ibicenzi nka biriya, ruriya rucucu rukiba i Kigali rwajya rudutorera baro ku kibuga. Biriya ni bimwe muri bya byana tujya dutora bikora ububyizi bigatwara 5. Naringize ngo koko papa wawe iwanyu muteka imyungu. Ibinazi by'ibihaza twebwe turabirya. Byari bigiye ibihaza abantu bihagije mu mafaranga, buri kimwe cyose umuntu yashaka arakirya, zaba za sha ndumva birenze kabisa, nari numiwe umuntu nkawe wambaye gutya usa gutya. Ibyo byungu se si bimwe bita ibihaza njya mbona mu isoko, kimwe kiba kigura 200 nanjye ndabyumva, ariko nyine iwacu wenda ntabwo natwe nubwo turi mu cyaro ntabwo tubirya, ariko nikanze umuntu wo mu mujyi arya imyungu. Ntabwo twabirya. Bimeze bite? Bimeze bite mwebwe? Bimeze bite we kuzubirira abantu? Bimeze bite kuzubirira abantu? Bimeze bite kugaruka? Wari uri kumwemeraho byaba nk'iby'ababy'umuntu hari ahantu rwashaka kujya kwipefera umwana ukuntu akagusiga wambaye ubusa, cyangwa wari wayimutiye. Twebwe nk'abantu b'abasirimu i Kigali ni ibintu tuba twaramenyeye, ntacyo biba biduteye. Anyiteje agapira kuriya nyine rugende rwiyemera, hakubira n'ibintu biba bitera aho nta kibazo. Kuko mana njye nari ngize ngo wenda wari wawumutiye ukaba awukwatse. Nirasa umwana wo mu kiratira imyenda. Ibintu by'ibyenda tuba twararunze buri kimwe. Nari ngize ngo wenda haba hari ikindi, wenda ukaba wamuteye akaba ayikwatse, nibyo byari bigiye kuncanga. Ntabwo twatira, ahubwo kirambanyitije ntikigende cyipfire nabi. Kwenje umwenda urayakambara nubwo nawusubiza ku mubiri wanjye njyewe. Sha nanjye ntago nzi ko wakambarana n'umuntu wo hasi nkuriya, umuntu urenze nkaho ukambarana n'umuntu uciriritse wo hasi. Wacu turarenze buri kimwe cyose. Mana simbizi kabisa, sinzi ukuntu ndi mbibona. Ese uramuzi kijyumwe kuri kumwihisha se bimeze bite? Bimeze bite we kuri Ruka Ruka Ruka. None yarangana.